reka mbonero kugusuhuza kandi nkwifurize ineza mu byo ukora byose. Rero ni inkuru mbi zikomeje kugenda zicicikana hirya no hino ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Rero ni Kazungu w'imyaka 34 yari atuye mu nzu akodesha mu mudugudu wa Gashikiri, umurenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro. Iyi nzu yari yitaruye izindi muri aka gace kitaruye umujyi. Rero ni kuwa mbere tariki ya 5 Nzeri, abashinzwe iperereza mu Rwanda, Rwanda Investigation Bureau cyangwa RIB, bavumbuye imirambo myinshi yajugunywe mu rwobo yacukuye mu gikoni kiwe. Ibibazo benshi ibibaza ni uburyo yashoboye kwica aba bantu, niba twamufashaga ngo niba ntawamufashaga, uburyo rero yabikoze ntawe ubibonye, icyamuteye ubugome bukabije uwo bakoranye n'ibindi. Rero Kazungu nta baturanyi ba hafi yari afite, abatuye hafi ye bari nko muri metero ijana. Urugo rwe rwari rukikijwe n'imiyenzi, ndetse ngo yakundaga gucyura abakobwa avuye mu kabari nijoro. Abakobwa benshi yatahanaga ngo bari indaya, ariyo mpamvu ngo nta witaga ku buryo yakoraga byose. Rero mu mezi abiri ashize, Irene Mukasine, umwe mu baturanyi ba hafi ba Kazungu, yagize ubwoba ubwo umukobwa ukiri muto yaje yiruka yinjira mu nzu ye yambaye ubusa nyuma ya saa sita. Ubwo ni saa sita z'ijoro, ibirenge n'amaboko bye byasaga nkaho byari biboshye, ariko yari yashoboye gucika anafite ibikomere. Uyu mukobwa ngo yaje avuza induru asaba Mukasine kumuhisha kuko agiye kwicwa. Ati ntimubona nkimubona naratekereje ko ndi kubona umudayimoni, nagize ubwoba bwinshi, nasohotse mu rugo kugira ngo ndebe icyamwirukansaga. Nabonye Kazungu aje amukurikiye, amaze kutubona yarahindukiye agenda yerekeza ku muhanda munini. Mukasine n'abandi baturanyi be babwiye Mutwara Sibo iki kibazo, ngo ariko ntiyashishikazwa nacyo, avuga ko ari impaka gusa zari hagati ya Kazungu n'iyo ndaya ye. Ntibyatinze cyane ibintu nk'ibi byongeye kuba ubundi undi mugore waraye kwa Kazungu yagize ikibazo kimwe n'uwa mbere, nawe yiruka agana ku baturanyi, aho yagize ati yavuze ko yambwiye mu gitondo umufatiye ikaramu ku mugongo kandi ngo amusaba umubare we w'ibanga wa mobile money ye. Mu maso he yari yakomeretse, bigaragara ko yamukubise cyane. Nabyo twabimenyesheje ubuyobozi, ariko twahawe igisubizo kimwe, Kazungu yatonganaga gusa nabo yasambanaga. Rero umuntu wa nyuma warokotse ingoyi ya Kazungu nawe yari umukobwa ukiri muto, ngo hashize ibyumweru bibiri bibaye bitandukanye na bibiri bibanje, uyu ntabwo yashoboye gusohoka mu rugo, yavugije induru cyane uko ashoboye kugira ngo abaturanyi bumve. Mukasine yatangarije ibinyamakuru bigiye bitandukanye, bw'umwihariko The New Times, aho yagize ati twumvise induru twiruka tujya iwe, twaramuhamagaye ngo adukingurire, yasohotse aririmba indirimbo ihimbaza Imana yo mu Giswahili. Ndakeka ko yashakaga kutujijisha ngo twibwire ko nta kibazo gihari. Twakomeje kumusaba gukingura ariko ngo aranga, bamaze kubona ko adashaka kubatega amatwi bahitamo gufata amabuye no kuyajugunya hejuru y'inzu ye. Amaze kubona ibyo yemera ko bashishikajwe no gutabara
uyu mukobwa ukuri ukiri muto nuko ngo aramureka. Mukasine yakomeje agira ati yanyuze mu gikari ariruka. Kuri iyi nshuro babimenyesheje abapolisi, icyakora abapolisi basabye ko abayobozi baho bandika urwandiko rwerekana ibikorwa by'iterabwoba by'akazungu. Ubwo aba bagore bageraga ubwo begeraga mutwara Sibo yanze kubikora, agira ati mu byukuri hari igihe batubwiye kureka kumuvugaho, ntabwo ariko abayobozi bakwiriye kuvugana n'abaturage, bagomba kutwumva batuvugishije batuvugishije batadusuzuguye, nyamara twari dufite intego yo kubafasha. Rero kugeza ubu nta mwirondoro w'uyu mugabo uramenyekana, icyo yakora ngo abeho ntikizwi. Abategetsi bivuga ko yakoreshaga amazina atandukanye arimo Eric Sibomana, Joseph Nshimiyimana ndetse na Denis Kazungu. Nta muryango uratangaza ko wabuze umugore cyangwa umukobwa wabo ngo uhuzwe n'imirambo yakuwe mu cyobo mu gikoni kiwe. Abaturanyi be bavuga ko abakobwa yazanaga kumusura atari muri ako gace, bikekwa ko ari abicuruzaga yavanaga mu tubari nk'uko bamwe babivuga. Polisi ivuga ko ikirimo gukora iperereza kuri uyu mugabo ufunze kandi utaragezwa imbere y'ubucamanza ngo agire icyo avuga ku byo aregwa. Rero umuturage Mukasine yakomeje kugenda atangaza amakuru menshi ku by'uyu mugabo. Rero bivuga ko iwe mu rugo hamaze gukurwa imirambo igera kuri 12, ariko amakuru ahari avuga ko rwose urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukomeje kugenda rukora iperereza kugira ngo rurebe ko no mu bindi bice yatuyemo atakomeza kugenda hakorera ibikorwa nk'ibi ngibi bigayitse by'ubwicanyi, ndetse ko nta bantu bamufashaga kuba yakora ibi bikorwa bigayitse kandi bibi. Abaturage batuye nanone kandi bari baturanye n'uyu Eric bakomeza kugenda bagira ubwoba bwinshi cyane bwinshi bitewe n'ubunyamaswa bw'uyu Eric, ndetse nanone kandi n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye. Gusa nanone ikomeje kuvugwa ko akomeje gukorwa iperereza kugira nyine birebwe ko n'ahandi yaba yaratuye yigeze gutura ko atigeze ahakorera ibikorwa nk'ibi ngibi. Ubwicanyi bw'uyu Eric bwashenguye imitima y'abantu benshi cyane, ndetse igihugu cyose cyamaze kubimenya. Reka dusezeranga mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye.